Red Blue JD. Tariki cumi n'eshanu mutarama 2017 nibwo umugogo w'umwami Kigeli wa gatanu ndahindurwa watabarijwe imwima mu mujyi wa Nyanza. Mutarama 2017, mutarama 2018, umwaka urashize uwo mwami watangiye ishyanga atabarijwe mu Rwanda yambariye ikamba. Reka nkugarure muri aya mateka, wowe wari waragize amahirwe yo kuyakurikira kandi nyagutekerereze wowe wayibazagaho byinshi. Ni amateka y'umwami Kigeli wa gatanu ndahindurwa Jean Baptiste. Kigeli wa gatanu ndahindurwa Jean Baptiste ni muntu ki? Yimye ingoma mu Rwanda ate? Yaje guhunga igihugu kubera iki? Mu kiganiro ibihe n'amateka cy'uyu munsi turabona umwanya utagira ukusa wo kumenya byinshi kuri Kigeli wa gatanu ndahindurwa kandi tubyumve mu ijwi rye bwite. Ayo mahirwe nkaba narayakesheje ikiganiro yagiranye na radio y'Abongereza British Broadcasting cyangwa se BBC imyaka mike mbere y'uko atanga. Ni radio Guka, ikiganiro ni ibihe n'amateka. Gende Jean Pierre Ndekezi. Jean Baptiste ndahindurwa waje kwima ingoma y'u Rwanda ku izina ry'ubwami rya Kigeli wa gatanu ni mwene Yuhi Musinga na Mukashema Bernadette. Yavutse mu mwaka w'1935 avukira Kamembe muri Cyangugu yaje kuba Rusizi y'uyu munsi. Ubwo Yuhi Musinga yavanwaga mu Rwanda agacirwa Moba muri Kongo Mbirigi yajyanye n'abagore be n'abana be bato. Amaze gutanga baragaruka, ndahindurwa nawe yari yajyanyweyo. Ni ubwe witangiye aya makuru. Bagiye turi abana batoya umwami Musinga aba Inyanza, ababiri bamuciriye mu Kinyaga hari Kamembe, nyuma ajya ahantu hitwa Moba Bodweville n'ahantu hitwa Marungu aratanga. Amaze gutanga twebwe tugaruka mu Rwanda, niko nagarutse mu Rwanda. Yeye Kigeli ndahindurwa yize mu ishuri ry'indatwa rya Strida ariyo Groupe Scolaire Officielle y'Ibutare, ndetse umukarani mu biro by'abayobozi b'abakoloni ya Strida yaje kuba Butare ariyo Huye y'ubu. Amateka yakomeye atangirana n'itanga ritunguranye rya Mutara wa gatatu Rudahigwa waguye Usumbura ariyo Bujumbura y'ubu ni mu Burundi. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yatanze tariki 25 Nyakanga 1959 apfatisha ubutundi mwami, bityo azungurwa ku ngoma na mwene se Jean Baptiste ndahindurwa wimye ku izina ry'ubwami rya Kigeli wa gatanu. Umvuka umwami Kigeli ndahindurwa ubwe yivuga. Ndi umwami Kigeli wa gatanu ndahindurwa Jean Baptiste, nkaba ndi hano muri Amerika. Bamwe ntibanzi koko, bamwe bari bataravuka, abandi bari batoya cyane, abanzi ni bakuru. Iryo ni ryo zina ryanjye rero. Izina ry'ubwami ni Kigeli wa gatanu, ry'ubututsi ni ndahindurwa Jean Baptiste. Kigeli wa gatanu ndahindurwa yimye ingoma y'u Rwanda tariki ya 28 Nyakanga 1959 asimbuye nyine mukuru we Mutara wa gatatu Rudahigwa wari umaze gutanga ku buryo bwatunguranye aguye mu bitari Bujumbura, aho bamwe ndetse banaketse ko yishwe atewe urw'ingusho n'umuganga w'umukoroni. Ibi by'uko Rudahigwa yatewe urw'ingusho usho bagambiriye kumwica, Kigeli ndahindurwa nawe niko yabyemezaga. Urupfu rwe yazize yuko yakundaga igihugu cye akifuza gushyiraho independence ije mu gihugu cye. Abazungu rero basanga yuko nta kundi ibyo akora bidahuje n'ibyo bashaka, asaba uruhushya rwo kugira ngo ajye muri Amerika. Yabisabye kera bagenda babyanga, noneho bageze igihe cyo kubyemera kugira ngo agende. Nyuma ajya kwiteja urushinge rwa Fevre Jaune, icyo gihe avaga muri Afurika by'ahandi bakano gutera. Nuko abari kumwe muri Hotel Pagidas arababwira ati ndaje ngiye hariya kureba muganga wanjye. Ahageze bamukubita urushinge, uwa mwanya birarangira aratanga, batishwe na penicilline. Bati ni umutsi mu mutwe wavuye. Kugira ngo umuntu umeze nk'uriya utagiriwe autopsi nka kimwe muntu wese tugomba kumenya ngo yishwe iki n'iki n'iki cyamwishe, bakamenye indwara iyo ariyo. Ariko byose byaracecetse bivugwa gusa ngo yarapfuye mu buryo butazwi kugeza na n'ubu. Rudahigwa ntagonaga kurwara n'ubwo yagiye ari muzima, ariko intego ye yaragiye ngo abone urushinge yitegura kujya mu isafari aza muri Amerika kugira ngo azasabe independence. Azira ibyo rero nta kindi. Ntawe ubyiteze. Byose byatangiye tariki 25 Nyakanga 1959 saa 7 z'amanywa ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Kuri uwo munsi niyo saha umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yaguye ku buryo butunguranye mu bitari Bujumbura. Itangazo ry'urupfu rwa Mutara wa gatatu Rudahigwa ryumvikanye kuri radio ya Kongo Mbirigi, Radio Kongo Belge, ritambukaho ku cyumweru tariki ya 26 Nyakanga 1959. Icyo gihe Rwanda Burundi nta radio bari bafite. Ibirambuye ku rupfu rwa Mutara wa gatatu Rudahigwa n'imikwa rya Kigeli wa gatanu ndahindurwa nzabigarukaho mu kiganiro cyihariye kuri Rudahigwa. Nawe ufite uruhare
ukomeye muri iki kiganiro tugezeho ikibazo ikifuzo cyangwa inyunganizi byatuma urushaho kunogerwa n'ibiganiro bitaha ohereza email kuri ibienamateka@gmail.com cyangwa ohereza ubutumwa bugufi kuri telefone 0781 41 9 41 cyangwa 0728 41 44 kuri Facebook urandika Radio Guguka 105.9 FM. Inkuru y'itanga rya Rudahigwa ikimara kuba kimomo abenshi bakekaga ko hari hagiye kuba inzi bacyuho igihe kirekire mu mishyikirano y'agaterera nzamba haba mu bwiko cyangwa mu bwiru tutibagiwe n'umukoroni w'umubirigi wayibuzaga u Rwanda inkoni y'icyuma gisa n'umwuko ariko kigacira umuriro wica. Hari kandi n'impirimbanyi zari zaratangiye kuririmba injyana nshyashya yitwa demokarasi. Ibi nabyo bikaremereza ikibazo cy'isimburwa ry'umwami wari utanze atishibutse umuzungura. Ibi ariko ntibyabujije ko tariki 28 Nyakanga 1959 hari kuwa kabiri ku mugoroba ku buryo nabwo bwatunguranye inkuru yabaye kimomo kumuzungura wa Mutara wa gatatu Rudahigwa abaye Jean Baptiste Ndahindurwa umwe mu bavandimwe be kuri si. Ibi byaratunguranye cyane ndetse bamwe babyita coup d'etat y'imwima aho abiru baburijemo umugambi w'abazungu b'ababirigi wo guhita bahiri ku bwami bagashyiraho republika. Bivugwa ko hari umuntu utari Ndahindurwa abazungu nabo bakoranaga bya hafi bashakaga gushyiraho ariko ntiyigeze amenyekana. Ahubwo mbere gato y'uko umugogo w'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa umanurwa mu mva nibwo izina Ndahindurwa Jean Baptiste kugeza uwasaga n'u tazwi ryari rigiye kwinjira mu mateka y'abanyarwanda ndetse n'ayisi muri rusange. Asoza ijambo yavugiye muri uwo muhango witabarizwa rya Mutara Rudahigwa umwiru Michel Kayihura wari na vice perezida w'inama nkuru y'igihugu yasomye urwandiko rw'abiru batanu rwavugaga ko hakurikijwe umuco n'amategeko y'ubwiru umuzungura w'umwami yagombaga gutangazwa ako kanya mbere yo gushyingura uwazunguye. Ibi rero byaratunguranye kuko ubundi gutangaza umwami uzunguru watanze byasabaga amezi ane. Ibi byaherukaga kuba ku gihe cya Yuhi wa kane Gahindiro wahise yimikwa nawe byikubagaho kubera igitutu cya gatarabuhuru. Aya mateka murayazi narayababwiye. Bishoboke rero ko ni Nyanza ikibazo nka kiriya cyari gihari. Abasesengura basanga ibi byari bigamije gufatirana abazungu ngo batazabona uko bivanga mu imikwa ry'umwami mushya. Ibi nabo barabibonye maze Guverineri Jean Paul Harwa nyuma yo gutegeka ko bamusemurira ibyari muri urwo rwandiko avuga ko nubwo yubaha amategeko y'umuco n'abiru ariko agomba kubihuza n'imicungire ikwiye y'igihugu. Nitwibagirwe ko icyo gihe cyari cyabo kubwo ingufu zabo. Aha rero niho hadutse gisa n'akaduruvayo imbaga itangira gusakuza no kuvurungana maze ku buryo butari bwateganyijwe muri gahunda umwiruka yihura yongera gufata ijambo yongeye gutsindagira ko ari ngombwa gutangaza umuzungura w'umwami mbere y'uko ashyingurwa. Ati nibyo kandi umwami mushya ndamuzi ari hano rwagati muri twe. Rubanda bati mutubwire. Michel Kayihura ati ni Jean Baptiste Ndahindurwa. Rubanda mu rusaku rwinshi cyane bishimiye umwami mushya bamuha amashyi n'impundu nawasohoka mu mbaga arigaragaza. Guverineri Jean Paul Harwa utari yishimiye coup d'etat biru basaga n'abakoreye ababirigi yagaragaje kwifata avuga ko azabifataho icyemezo nyuma kandi vuba. Abaturage bongeye guha amashyi menshi umwami mushya banishimira ko guverineri atarwanyije icyemezo cy'abiru. Ubundi hakurikijwe ingingo ya 15 y'itegeko ababirigi bari barashyizeho mu mwaka w'1952 umwiru wabaga bita izina ry'umwami mushya yagombaga kurimenyesha mbere mu ibanga guverineri w'umukoroni uyu nawe akagira uburenganzira bwo kumwemera cyangwa akamwanga. Nyuma y'itabarizwa rya Mutara wa gatatu Rudahigwa n'itangazwa rya mwene se Jean Baptiste Ndahindurwa nk'umwami mushya habaye imishyirano hagati y'ibwami n'abakoroni bayobowe na vice guverineri general La Fontaine. Iyi mishyirano yavuyemo ku mwami mushya azategeka agendeye ku itegeko nshinga n'andi mategeko ya demokarasi ababirigi ngo bari bagiye gushyiraho mu minsi ya vuba. Tariki ya 29 nzeri 1959 imbere ya guverineri Jean Paul Harwa Kigeli wa gatanu yarahiriye kuzaba umwami ugengwa n'itegeko nshinga. Umwami Kigeli nimye mu Rwanda itariki ya 28 ukwezi kwa karindwi 1959 umwami Rudahigwa bamaze kumwica guverineri jenerali w'u Rwanda n'u Burundi Jean Paul Harwa bari biteguye gushyiraho uwundi usimbura Rudahigwa. Noneho abari jye wima itariki ya 29 Septembre muri 1959 nemeza leta y'ababirigi ko nzaba umwami uganje umwami constitutionnaire mbishyiraho umukono imbere ya y'inama nkuru y'u Rwanda muri icyo gihe. Jean Baptiste Ndahindurwa wahawe izina ry'ibwami rya Kigeli
icyo gihe yari afite imyaka 24 y'amavuko. Ba Kigeli bandi bamubanjirije ni Kigeli wa mbere Mukobanya, Kigeli wa kabiri Nyamuheshera, Kigeli wa gatatu Ndabarasa na Kigeli wa kane Rwabugiri. Gusa inzira igana ubwami mu Rwanda kuri Kigeli wa gatanu Ndahindurwa Jean Baptiste yari nka ya yindi tabwira umugenzi. Ubwo hari abashaka kuvanaho ubwami bashyigikiwe n'Ababiligi, hakaba ariko n'abashaka ku bwami bugumaho. Ibi byateye imvururu zirimo ubwicanyi bukomeye, kandi umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa yemezaga ko bwari bwihishwe inyuma n'Ababiligi. Kigeli wa gatanu Ndahindurwa wasabye kenshi Ababiligi kumufasha guhosha izo mvururu, ariko bakamwangira bamubwira ko babyibereyemo. Yafashe inzira yo kujya kugeza ikibazo ku munyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye, maze Ababiligi babiheraho bamuheza inyuma y'igihugu. Ibintu ngo yumvise bivugwa ku maradiyo nkuko yabyivugiye ubwe. Leta y'Ababiligi yashakaga gukuraho ubwami mu Rwanda ku mbaraga. Nibwo rero nibwo itangiye guteranya abahutu batutsa batwa, bashora indwano, gutwika amazu no kwicanya. Nsaba Leta y'Ababiligi kugira ngo mbihoshe baranga. Mpita mfata icyemezo cyo kujya Kinshasa, icyo gihe Secretary General Nations Unies witwaga muri icyo gihe Doug Manchot. Mpita njyayo kujya kubimubwira yuko akore gutabara ngo mu Rwanda bimeze nabi, kandi Ababiligi bakaba baranze guhagarika intambara. Bamaze kubona ko ngiye nibwo bashyizeho Republika batu kigiye ntazongera kugaruka mu gihugu. Nguma Kinshasa mbibwire na wa Nations Unies Secretary General, noneho ndabyihorera ntega yuko hari icyo bazashobora kuvuga. Nibwo nkomeje njya muri Loni kugira ngo nza kubivuga, niho nakirina na independence y'igihugu. Nagezeyo ngiye kugaruka, bavuga intumwa za radio zibivuga bati ntuzongera kugaruka mu gihugu, kuko intego yabo yari gushyira gukuraho ubwami bagashyiraho Republika. Nibwo wumvise ko ngo bashyizeho Republika mu Rwanda bakuraho ubwami. Icyo gitekerezo Ababiligi bashyize mbere Mutara baza gutanga, kuko bari bateguye uwundi bazagushyiraho. Ntibari bategeye kugira ngo ubwami buzasubiraho, bari bategeye ahubwo gushyiraho Republika muri icyo gihe. Inzira y'umwami Kigeli ajya mu buhunzi iyatangiriye muri Afurika, aho yanyuze mu Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda, ariko bikaza kuba ngombwa ko yitarura u Rwanda kubera ibibazo by'umutekano we. Ariko anagamije kujya muri Amerika kugira ngo yegere Loni ajye avuga ibibazo yabonaga byugarije u Rwanda. Ibi nabyo yarabisobanuye umwami Kigeli. Ubwo nari mvuye i Burundi njya Kinshasa, aho bamburije gutaha, noneho mpita mva Kinshasa njya Tanzania, hanyuma Nairobi, Uganda. Hari umutekano mubi cyane hariya Nairobi kubera ubwumvikane bwa leta yari iriho n'iya kwa Moyi. Nsanga rero nahagirira ibyago, niyemeza kugira ngo negere hano muri Amerika na Nations Unies kugira ngo mbabwire ibyo u Rwanda rumeze nuko n'umutekano mukeya n'impunzi zari inyuma y'igihugu. Mu mwaka w'1992 nibwo Kigeli wa gatanu Ndahindurwa yemerewe ubuhunzi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yabundiye kugeza atanze. Mu mvugo y'ubwiru kuba mu buhungiro k'umwami babyitaga kuwunda. Kigeli wa gatanu Ndahindurwa kandi iyo nabajijwe impamvu atatahutse ngo agaruke mu Rwanda, yasobanuye ko yazitirwaga kugeza icyo gihe n'itegeko ryari ryarashyizweho n'Ababiligi ubwo bamwirukanaga mu gihugu, kandi ngo kuva icyo gihe kugeza ubu, ni ukuvuga ubwo yatangaga icyo kiganiro, ngo leta zabasimbuye iryo tegeko zagiye zirihererekanya. We rero ngo yifuzaga ko ryavanwaho ubundi bakagira ibyo bumvikana gatahuka. Mukuru navuye mu Rwanda atari jyewe ubushaka, navanywe n'Ababiligi. Hari itegeko nshinga ryabaye Ababiligi bashyizeho ryo guca ubwami n'umwami Kigeli, nkaba rero ntarenga aya mategeko kugira ngo nsubire mu gihugu. Iryo tegeko nshinga ryari ryabaye ryo kunca, kuko ryafashe abaperezida bose kuva kuri Kayibanda kugera kwa Habyarimana no kugera kuri we, uwo bikajya mu mategeko bikemerwa, noneho tukadisikitera nkababereza kondisiyo zange nanjye. Umwami Kigeli wa gatanu Jean Baptiste Ndahindurwa ngo ntiyigeze avuga ko agomba kugaruka mu Rwanda ari umwami byanze bikunze. Uko niko ubwe yabyivugiye ubwo yaganiraga na bagenzi bacu bo muri BBC. Sinavuze ngo ngomba gutaha ndi umwami, ntabwo forose ibintu kugira ngo ngomba kugira ntya. Nibyo bavugaga ngo navuze ko ngomba kugenda ndi umwami, ingoma zivuga bashyizeho red carpet. Ibyo sinabwo nabivuga, suko nteye. Amakuru azwi kugeza ubu nuko yaba yarakiriye ingaragu, kuko umwami atagombaga gushakira hanze y'igihugu. Gusa yari yarigeze kubazwa uko byagenda aramutse atanze. Icyo gihe yashubije ko ugomba kuzamuzungura hari, ariko atamutangaza kubera ibanga ry'umuco wa cyami. Ubu se naba ntabizi jyewe? Ndabizi ariko sinabivuga, sinakubwira ngo ni kanaka, ni wo muco. Koko rero
umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa Jean Baptiste yarashyize aratanga mu mujyi muto wa Oakton mu nkengero za Washington muri leta ya Virginia mu gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho yabundiye kuva mu 1992 kugeza atanze ejo bundi 16 kwakira uyu mwaka wa 2016. Ibyerekeye itabarizwa cyangwa ishyingurwa rye n'ibindi byakurikiraho ni amakuru nanjye ntegereje kandi nkurikirira hafi. Naha nshoreje ikiganiro Ibihe n'Amateka cy'uyu munsi. Nawe ufite uruhare rukomeye muri iki kiganiro, tugezeho ikibazo, icyifuzo cyangwa inyunganizi byatuma urushaho kunogerwa n'ibiganiro bitaha, ohereza email kuri ibihenamateka@gmail.com cyangwa ohereza ubutumwa bugufi kuri telefone 0781 41 41 941 cyangwa 0728 41 44 kuri Facebook urandika Radio Huguka 105.9 FM. Ni naha ncumbikiye aya mateka, ubutaha tuzafatiraho tumenye neza ibijyanye n'amarimbi yari yemewe yatabarizwagamo abami w'u Rwanda nk'uko byateganywaga n'amategeko y'ubwiru. Ni Radio Huguka ku 105.9 FM. Ikiganiro ni Ibihe n'Amateka, mutegurirwa kandi mukakigezwaho nanjye Jean Pierre Ndekezi. Red Blue JD.